Mana, turagushimiye cyane kuko tubyukije turi bazima, tubonye gukomera kwawe, tubonye kugira neza kwawe. Kuri uyu munsi wa gatandatu, kuri tariki ya 10, ukoze imirimo n'ibitangaza, urigaragaje nk'Imana kuko tubyukije turi bazima. Turacyari kuri ya ntego y'iki cyumweru yo mbese ni gute twakwiyemeza bundi bushyashya gukorera Imana? Kwiyemeza bundi bushyashya gukorera Imana. Haleluya. Kwiyemeza bundi bushyashya gukorera Imana. Imana ishimwe cyane. Kuri uyu munsi wa gatandatu tugiye gusoma amagambo yanditswe mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandika itorero ry'i Korinto. Turasoma igice cya gatandatu, umurongo wa 17. Imana ishimwe cyane. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandika itorero ry'i Korinto, igice cyaho cya gatandatu, umurongo ni uwa 17. Haleluya, haleluya. Imana igira neza cyane ibihe byose. Imana ni urukundo. Igice cya gatandatu, umurongo wa 17, aravuga ngo haleluya, haleluya. 17. Nuko muve hagati ya ba bandi, mwitandukanye niko Uwiteka avuga, kandi ntimugakore ku kintu gihumanya, nanjye nzabakira. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo nuko muve hagati ya ba bandi, mwitandukanye niko Uwiteka avuga, kandi ntimugakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira, nanjye nzabakira, niko Imana itubwira ibicishije mu kanwa k'umugaragu wayo Pawulo. Hanyuma rero twadusanze neza yuko ikintu cya gatandatu dukwiriye gukora kugira ngo tubashe gufata umwanzuro wo gukorera Imana nk'uko bikwiriye, ni ukwitandukanya n'ibyagukura ku Mana. Kwitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose cyagukura ku Mana. Kwitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose cyagukura mu bwiza bw'Imana. Kwitandukanya nacyo. Ikintu cya mbere cyatuma utanezezwa n'Imana, utanezererwa Imana, udakora ibyo Imana ishaka, ukwiriye kucyanga. Ijambo ritubwiye ko n'abantu cyangwa se n'abantu badakora ibyo Imana ishaka, n'abantu batizera, n'abantu badakiranuka, dukwiriye kwitandukanya nabo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Dukwiriye kwitandukanya nabo nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye. Dusubire muri iryo jambo tubone gusenga Imana. Nuko muve hagati ya ba bandi, mwitandukanye niko Uwiteka avuga, kandi ntimugakore ku kintu gihumanya, nanjye nzabakira. Imana ishimwe cyane. Mana, turagushimiye cyane, dushimiye izina ryawe rikomeye. Icya mbere tugushimiye ni uburinzi bwawe budasanzwe, uburyo wabanye natwe mu ijoro ryatambutse. Ko waturinze muri iri joro niko waturinze no mu myaka yatambutse. Tubereyeho Nyagasani Mana kukuramya no kuguhimbaza kubw'imirimo yawe n'ibitangaza byawe. Tubereyeho Nyagasani Mana gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Tubereyeho Nyagasani Mana Data wa twese uri mu ijuru, haleluya, kuzuza umugambi wawe muri twe. Haleluya, haleluya. Tubereyeho Nyagasani Mana Data wa twese uri mu ijuru, guhesha izina ryawe icyubahiro. Turagushimira ko waturinze, warinze ubugingo bwacu, warinze ubwenge bwacu, warinze ibitekerezo byacu. Lopa lamandos kalavie grene mandalabaya. Natwe Nyagasani Mana ntacyo tuzakurana, tuzakomeza Nyagasani Mana kukwizera, tuzakomeza Nyagasani Mana kukwisunga. Ku munsi w'ejo twabonye neza yuko lamosile beneshantoravaya, imitima yacu ikwiriye kukwemerera, kuko twebwe turi abanyantege nkeya. Ariko nitwemera kuyoborwa nawe, tukemera imbaraga za Mwuka Wera, uzadukoresha ibikomeye. Malofa kasilebe. Uyu munsi wa none rero tubwiye neza ko dukwiriye kwitandukanya na ba bandi. Mbese ba bandi ni abahe? Ba bandi ni ab'isi, ba bandi ni ba bandi bakigira ishyari, ba bandi ni ba bandi lemendes kalaviye bibera mu magambo gusa no kunegurana, ba bandi bakiri mu busambanyi, ba bandi lebene santoravagre lepeske lebene santoravaya, banze kwemera kuyoborwa nawe. Abo ngabo dukwiriye kuzibukira, ntitubane nabo, ntitwifatanye nabo, ntidukore ibyo bashaka, ntidukore ibyo bifuza, ahubwo tugakora ibyo twebwe twifuza, tugakora ibyo Imana yifuza, tugakora ibyo Mwuka Wera tuyoboramo. Lamoskelebe, dushoboze kwitandukanya na ba bandi, Papa, dushoboze kwitandukanya na ba bandi, nicyo twifuza, nicyo dushaka. Dukeneye imbaraga zawe zidasanzwe, dukeneye ko ubuzima bwacu, Mana Data wa twese mu ijuru, bushya. Dukeneye kukubona bundi bushya, Papa. Dukeneye kukumva, kumva imirindi yawe muri twebwe, kumva impinduka, Nyagasani Imana, zidasanzwe mu buzima bwacu. Haleluya! Icyampa, Nyagasani Imana Data wa twese mu ijuru, tukagendana nawe intambwe ku yindi, tukitandukanya n'aba bantu nk'uko ijambo ryawe ritubwiye. Lemese levegrene mandorabaya. Turagushaka, turagushaka, turagukeneye mu buzima bwacu. Kandi ijambo, Nyagasani Imana, wandikishije umunsi wa none ugiye kutubwira, reka riduhindure kuba bashya, reka ritume dufata umwanzuro, Mana, kandi umwanzuro mushya, kandi umwanzuro, Nyagasani Imana, ukwiriye. La moka la mando descalavi. Ngaho Mwuka Wera tuyobore kandi dufashe muri byose, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Kwitandukanya na ba bandi ko Pawulo yandikiye Abikorinto mu rwandiko rwe rwa kabiri. Ese ba bandi ni bantu ki? Haleluya! Ba bandi ni bantu ki? Ba bandi ijambo ry'Imana ritubwiye ni bantu ki? Mu by'ukuri ba bandi ni ba bantu batizera, ni ba bantu badashaka kubaha Imana, ni ba bantu badashaka guca bugufi, ni ba bantu biringira imbaraga zabo, ni ba bantu bumva ko bashoboye. Lemos kalavie grene mandora basanye. Ni ba bantu bumva ko ari abakiranutsi. La kalamando descalavi. Ni ba bantu bumva ko bashoboye bagahinyura abandi, bakumva ko ari abanyembaraga ariko bagahinyura abandi. Abo ngabo dukwiriye kubazibukira, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Abo ngabo dukwiriye kujya kure yabo niba dushaka gukorera Imana by'ukuri. Abo ngabo dukwiriye kujya kure yabo. Lamasakarava. Abo ngabo ntaho batugeza. Lakoske lebrene mandora basayin. Ibi ni ibihe byo kubana n'Imana, ni ibihe byo gutindana n'Imana kurusha uko watindana n'abantu. Bene data, mwene data, ntugatindane n'abantu. Niyo nama nakugira, ntugatindane n'abantu, ahubwo uzatindane n'Imana yawe. Kankubwira ikintu gikomeye cyane. Buriya Eva yaracumuye, amaze gucumura akora icyaha. Noneho rero aragenda asangiza icyaha umugabo we Adamu. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki: buriya Eva, ikintu gikomeye cyane cyatumye acumura ni uko yemeye gutindana n'inzoka, yemeye kugirana ikiganiro n'inzoka. Bene data, reka mbabwire, ubundi mu buzima busanzwe Eva yari azi ko inzoka itavuga. Ntabwo yavugaga, ntabwo yavugaga, ntabwo yari isanzwe ivuga. Iravuga ngo inzoka yari ikiremwa cyiza cyarushaga ibindi byose kuba byiza. Mu busanzwe tuzi ko inzoka zigenda zikururuka hasi, zikurura inda. Kandi dukurikije ijambo ry'Imana, icyo twatubwiye, izo ni ingaruka z'icyaha, n'ibyo yakoze. Ariko ngo aganira nayo, bagirana ikiganiro, ariko ntiyigera atekereza ibi bintu byaturutse kuki, iyi nzoka ko ivuga noneho ko itameze nk'ibindi, bimeze gute? Rero iyo umuntu atindanye n'abantu batari beza, baramwanduza. Iyo umuntu atindanye n'abantu badakora ibyo Imana ishaka, baramwanduza. Niba ushaka gukorera Imana ukanezeza Imana, reka gutindana n'abo bantu, reka kubana n'abo bantu, reka kuba muri bo. La mosque zibukira imirimo yabo. Eva atindana n'inzoka kugeza ubwo igiranye nawe ikiganiro kirambuye, kugeza ubwo inzoka imwemeje yuko Imana yabeshye. Nutinana n'ab'isi, bazakwereka yuko Imana ibeshya, bazakwereka yuko Imana atari urukundo. Nutinana na ba bandi batizera, bazakwereka uburyo Imana yawe itagira urukundo, uburyo Imana yawe itagukunda, uburyo Imana itakwitaho. La kolabrise kerebenesha, bazakumvisha uburyo warindagiye, bazakumvisha uburyo ibyo urimo nta mumaro bifite, nta kindi kintu bazakumarira. Niba ushaka gukorera Imana by'ukuri, reka gutindana na ba bandi, reka gutindana n'abantu. La mosque lebrene mandalaba, reka kuba muri ibyo biganiro bidafite umumaro, reka kuba mu biganiro by'impaka. Njye simbikunda rwose, ibintu by'impaka simbikunda. Atangira kugirana ikiganiro n'inzoka kugeza ubwo inzoka imwemeje yuko Imana ibyo yababwiye atari ukuri, ahubwo ngo nibarya kuri izo mbuto ngo bazagira ubwenge bukomeye cyane budasanzwe. Ngo akimara kumva yuko, akimara kugira n'icyo kiganiro, ategera inzoka amatwi, ngo amaso ye ngo amwereka yuko icyo giti ari cyiza kurusha ibindi biti byose. Nubana na ba bandi, amaso yawe azakwereka gukora icyaha ari byiza. Ba bandi bazatuma wumva yuko gukora ibyaha ari byo byiza kurusha kutabikora. Imana itugire neza cyane kandi Imana itwiteho. Haleluya! Imana iganze muri twe, Imana iganze muri twe, Imana iganze muri twe. Imana ikora imirimo n'ibitangaza, Imana ihindura ibintu kuba bishya. La mokalamando la kosalive grene mando descalavi aloka silebo la mal andoska. Haleluya, haleluya! Mwami wanjye, ujya ubasha gukora imirimo n'ibitangaza by'abana abantu batabasha gukora. Ntutwemere gutindana n'aba bantu, Papa, ntutwemere gutindana na ba bantu, ntutwemerere, Papa. La kosilebre andola vagre. Turasaba imbaraga zidasanzwe muri kino gitondo, turasaba imbaraga zidasanzwe muri kino gitondo. Turasaba, Nyagasani Imana Data wa twese uri mu ijuru, kubana natwe muri byose. Haleluya! Ntituzatinana na ba bandi. Haleluya, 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 haleluya! Iki ijambo ry'Imana ritubwira ngo nuko muve hagati ya ba bandi, mwitandukanye nabo, ni Uwiteka Imana avuga. Itandukanye na ba bandi, ni Uwiteka Imana avuga. Ibyo bavuga ntubyiteho, ibyo bakora ubigende kure. La moskerebe, Mana ubitubashishe, Mana uduhe izo mbaraga zo kutagendana nabo, Mana uduhe imbaraga zo kutumva ibyo bakora, Mana uduhe imbaraga zo kutabategera amatwi, Mana uduhe imbaraga zo kutaba muri biriya biganiro bidahesha izina ryawe icyubahiro, Mana uduhe imbaraga lomaskerebe neshanturava zo kukubaha no gukora ibyo ushaka. Amahoro y'Imana akomeze kuganza muri twebwe, kora imirimo n'ibitangaza kuri Imana igira neza. Maze Nyagasani Imana, turinde uyu munsi wa none, tuzongera guhura ku munsi w'ejo tuvuga izina ryawe, mu izina rya Yesu Kirisito.